Toni. Ihangane. Ubundi birambabaje ko wagiye namukase nk'inkota. Oya, ihangane. Amamisiyo n'ubundi, buriya amamisiyo ubundi siyo yansenyeye. Ari amamisiyo nirirwagamo, Ni nirirwa mu amamisiyo. kazi. Ntabwo ari Ariko amamisiyo. n'umugabo Chérie. udashoboye, n'ikigabo kidashobotse. Twivuga kuri uriya mugabo. Ndakuzi. Nziho iki se njye? Hari abagabo wari wambonana hano mu Ndahira nzu? ngo ni ukuri ko utagiye kwirebeshwa nabi se, utagiye kugira amasoni. Chérie, nyine nari nkukumbuye, ariko nyine warumbwiye ngo tugende, ariko nawe urabyumva nyine, icya mbere ni amafaranga. Uriya mutipe se wamubonye show ya my card, urabyumva ute? Shaka, warahiriwe pe. Ahubwo mva nkubwire ikintu nshaka ko dukora, sibyo? Urabona nyine dukeneye amafaranga, undi nta kuntu waza tukamufatanya turi babiri? Waretse ko twegera kuri kutunukira uko twanduza, ntabwo ubona ukuntu dusa. Yagetse y'umugabo. Ihangane pe, ihangane. Birababaje, ariko nyine nta kundi. Yagegera. Umva, ihangane, ndakwinjiza nawe wikwirizariza utarwara umutwe. Ibintu umugabo yakoraga wabibonye. Ngwino, ihangane, ngwino wicare, ihangane. Umva. Mbabarira. Ntikingarukire. Icara ahangaha tubiganireho, sibyo? Chopin, umva nkubwire, sibyo? Eguka tuganire, sibyo? Ihangane pe, ihangane, ndakwinginze, sibyo? Umva nkubwire, sibyo? Ibigabo ubundi. Toni. Ihangane. Ubundi birambabaje ko wagiye namukase nk'inkota. Oya, ihangane, ibyo bibivuga n'ubundi wayimukata nawe bakagufunga. Nyine nkamenya ko basi nk'uyu uriya mwanda. Oya, ihangane, n'ubundi kiragiye, sibyo? Tuza, tuza muri wowe, sibyo? Banza tuze tubone kuvugana, sibyo? Ariko kubera cyane twizeye aribo baduhemukiye. Umva Shopika, nkubwire, sibyo? Ihangane, ndakwinginze. Ngiwe tundi tumva byandenze igihe cyo kuranga. Ndakumva pe, wababaye, sibyo? Ariko ntabwo iri ari ryo herezo ryawe. Uri umukobwa mwiza, sibyo? Kandi uracyari mutoya, ejo n'ejo bundi Yagigira washaka. rizagarukiremo. Sibyo? Cyangwa mbabarira, ubundi batukaza tukibana. Nanjye ntabwo nataha, chérie, ni ukuri ndagumana nawe. Ntabwo ibi bintu byose birasa nkaho ari njye byaturutseho, kubera ko ninjye waje kubikubwira, ariko nabikubwiye ngira ngo ngufashe, sibyo? Nta rundi rwango rwari rurimo. Mbabarira, ureke kurira udatuma nicuza ikintu cyatumye mbikubwira, sibyo? So njye nako wababara. Nanjye ndakumva nababara ndetse na cyane, ariko umenye yuko hari impamvu ibi byose byabayeho, sibyo? Wasanga ari kuza kwicara mu nzu, cyangwa se wowe ukamwica bakagufunga, ntawamenya. Umva, ninjye ari kuzamya uri kucyo agenda mukase Ariko nawe nk'inkota cyangwa bari ngo kuzagufunga. muturitse. Shopi, umva nkubwire, sibyo? Reka ibi bintu, reka Bakamfunga, ariko tubyihorere. nakuye umwanda. Basi reka kumubwire, reka tubyihorere, tunamwibagirwe, ndetse uze tugende uryame utuze. Ku mugoroba turaza kwisohokera, sibyo? Turaza gusohoka dutahe, mu kazi ndaza kubahamagara mbabwire ko udahari nyine, warwaye, sibyo? Ariko nyine utuze, sibyo? Nshobora kubona watuje utakiri kurira. Ngwino twibanire, uza n'ibintu niba ari n'imyenda ushaka kuzana imyenda gusa, ibitabo byose biba bihari. Ndaza kujya kubizana ku mugoroba, sibyo? Mu kanya ndagenda mbizane. Mugabo ugiye tugeza gushaka, ndabazindutse. Oya, wibivuga, chérie. Njye nongeye kubana n'umugabo, ariko tunirira. Aka kanya ndakumva, Shopi, ndakumva, sibyo? Uretse ko ngiye kuza kugira inama yo gushaka nawe ngo Shaka gushaka njye ariko wapi. Sha, byihorere, byihorere, ubundi nta kiri. Chérie. Nta cyiza kirimo. Shopi, ni ukuri kankubwire, mfasha, babarira ubuzima bwawe basi, sibyo? Aka kanya nurwara, uriya mugabo wagiye ntabwo ari bujye kukuvuza, uraba witeje ikibazo, sibyo? Tuza, sibyo? Umva nkubwire. Ngiye kuba wenda Urabura amarira. namubabuye. Oya, kankubwire. Kuba namubabuye cyangwa ngo mwotse. Ibyo byose uri kubivuga ko kirakaye, sibyo? Nshaka kubona wowe watuje, tukaganira neza, sibyo? Tukareba n'icyo gukora. Impamvu kuvuga nawe ubwo bugambo nuko atari wowe biriho. Ntabwo ari uko atari ngiye biriho, Shopi, ndakumva erega nanjye mpise mbona mood wagiyemo nuko nagusanze siko kimeze, sibyo? Urababaye, ariko tuza, ihangane, sibyo? Ihangane, chérie, wituma nicuza, ni ukuri, sibyo? Nabikubwiye kuko ngukunda, nta kindi cyatumye bikubwira. Thank you, wambereye humble. Kandi Nawe nizere ko wambere nanjye rero yo wambabariye, sinzi ukuntu sibyo? nabikubwira. Thank you. Yataba wese nari no kuzamenya amabi ye. Nyine bigaragara ko ari n'ibintu asanzwe akora, wenda atari nawe gusa. Yego cyane. Hano twirirwa tubura amafaranga munsi nazi ngo ajya he, buriya niyo yirirwa atanga gusa mu ndaya. N'amazu yanjye uko yendaga kuyata. Ihangane, sibyo? Ugize amahirwe urabimenye, sibyo? Nta wundi muntu nyine wo ku ruhande ubikubwiye, n'icyo ubikwibwiriye. Nkirirwa duhiyagikira. So wamfashije kukuza koko? Tuzi ko ndi bubyiyumvishe, ntabwo. Gerageza wiyakire, gerageza wiyakire, shopi, sibyo? Okay. Tuza mu kanya, ngwino tugende koga ubundi, ngwino tubanze tujye koga, twisohokere, turanaryama tubyutse, sibyo? Oya, ndabanza njyame. Oya, nta kibazo, ngaho ngwino ujye koga uryame, sibyo? Umutwe uranyishe, banza ugende unzanira amazi, n'ubundi hano urahamenyereye, numvaga yakugeza umugore wa kabiri. Sawa, nta kibazo. Nzanira amazi. Abagabo nanjye ningetura. Shubite se, meze neza? Hakira icyo kunywa, chérie. N'ibyo kunywa nimujya mutana. Reka reka. Umeze neza se? Meze neza, cheers. Ubyukana ibyo kunywa, tuzi ko nzi ko ukiryamye, ushobora kuryamira. Banza usome, siko ubu nahita nguca litiro. Uriya muco cyangwa nuko urara amajoro? Ariko ntabwo nkirara amajoro. Umva, reka nkubwire, ubuzima bwawe sinzi ko njye ntawe ushobora pe, niba ariko nyine nakuze mpita nshakwa mba umugore. Sha, wabishobora bite se? Cyane, sawa nyine, maze no kumenyera. Umaze kumenyera? Nagize Imana kari akazi barampindurira kararangira. Amamisiyo n'ubundi buriya amamisiyo ubona siyo yansenyeye, ari amamisiyo nirirwagamo, nirirwa mu kazi. Ntabwo ari amamisiyo. Ariko n'umugabo udashoboye n'ikigabo kidashobotse twivuga kuri uriya mugabo. Umva, reka ibyo Isukari yanjye tubyihorere, idahita izamuka. nkwegere. None se umva, tumaze n'iminsi tutaganira, utaha bwije ugenda kuryama, nanjye nkataha Ndushye. bwije, twese turyama duhurira ku meza. Nanjye Nyine nta ushinzwe no nkorera muri kuganira, Kigali, mba ni mfite akazi kenshi. ukwirukanka. Usubize. None se ubuzima? Sha, ubuzima nyine biragenda ntibisanzwe. Wariyakira? Ubu nariyakiriye, nsigaye ndi single. Ariko sha, yo ntaza Ariko kubana single nawe, ari babayeho kwirukanka, neza. sibyo? Sha, ibyo numvaga Sha, ngiye uri nko gusara kwirukanka. ndi kugasa ubu. Ngaho mbwira ngo Ndabigenza urakoze. gute? Mbwira ngo urakoze. Ceka wanjaje. Okay, umva rero nkubwire. Ahubwo sha, ndashonje. Turateka mu kanya. Nabyutse n'undi ndi gukora akazi. Turateka mu kanya. Amafone ntabwo aba banyemereye no kumpa n'akaruhuko na gato. Sha, umva rero nkubwire, sibyo? Hari ikintu naguhishe, nubwo tubana nyine inzu ari iyawe, hari ikintu naguhishe nyine nari nabuze ko nakikubwira. Njye rero bya bindi byanjye rwose narabikomeje. Iyo wagiye hano, hari umutipe duhararanye nyine muri iyi minsi araza, nari narabuze uko nabikubwira. Ariko rero kwimenyereza indaya sinzi ako ari nomo uzana abagabo mu nzu yanjye. None se? Ese kuba narakuzanye hano, narakuzanye ngo ujye uzanamo n'abagabo? Waranzanye ariko ngo nkube hafi, sibyo? Ariko ushaka kumbera umutwaro mu gihe tumaranye. Nawe uva nkubwire, ubwo sibyo utangiye ni ibiki? Iki se si wowe? Nawe ndakuzi, ndakuzi. Nziho iki se njye? Hari abagabo wari wambonana hano mu Ndahira nzu? ngo ni ukuri ko utangiye kwirebeshwa nabi se, utangiye kugira amasoni? Ndabizi ko Uraje ugiye wibeta. kunshingaho. Ndabizi ko ndakubeshyeye. Reka ninywere icyo kunywa cyanjye mu Ah, mutuzo. oya, babureka kunywa, ndakubeshyeye. Sha, nyine na sometimes. Oya nyine, kakubwira. Okay, ni Ibyo gakeya nta ariko. birenze, nta birenze, sibyo? Nyine kuba ubikora nta birenze, ariko nyine Ntabwo nawe nari nzi ntabwo ko waruka ngo ubizi. ndindaye. Ntabwo nari nzi ko ubizi, ndumiwe. Kuba mbizi ho ndabizi, nuko nyine nicecekeye. Ega wowe wabigize Kubikubwira. n'umwuga ubu. Shu, ntabwo ari umwuga, sibyo? Ntabwo ari umwuga, ahubwo nyine hari umutipe duhararanye n'ubagiye kuza, nyine ni mu diaspora. Nizere ko utajya ubageza muri chambre yanjye ariko. Ese si ufite chambre yawe, nanjye nkagira iyanjye? Si wampaye iyawe, iyanjye ntabwo yahagera. Wowe wenda icyo ndushaka kujya muri hoteli, ariko nanjye nyine mbazana mu rugo, nta kibazo, ntabwo ngiye nanjye njya kwisuzuguza. Kandi umva, ararekura, chérie, ararekura. Mbese undi wowe wangira iki hoteli? Nta mpamvu, umuntu wese ujya kwinjira kubona, ariko ndi hano mu rugo ntawamenya. Wenda bashobora kuba n'abaturanyi baba bazi ko ari musaza wanjye, cyangwa se wenda nyine ari umushuti wanjye nyine byaho bisanzwe. Ako we, nanjye ibintu bya hoteli wabireka. So ndi wabivuyemo, bite byawe? Karanyanduje. Ntabwo nkwanduje, sibyo? Unyanduje twa duco Ntabwo twawe. nkwanduje, ahubwo mva nkubwire ko wajya ubundi wiyubaha. Reba ubwiza ufite, urumva? Kandi amakuru mfite, we ntabwo ari n'abadiaspora, sibyo? Ntabwo ari abadiaspora. Ko se si gakeya ayo makuru? Nkubwire, Makuru nta kibazo niyo kaba Ntabwo nari nzi ko gakeya. ubizi Oya, wa. kuba mbiziho ndabizi. Ahubwo mva nkubwire, va mu mahoteli ujye uza hano mu nzu. N'ubundi turi uwa babiri n'akadogo, kandi uzi ko kadogo yibera hariya hanze. Nawe kadogo Ntawe uzamenya wagwaye, sibyo? Bajye baza nyine birangire twigendere, sibyo? Ubuzima bukomeze, nta mpamvu. Mbona nanjye ngiye kuva mu bintu by'amata, byajyaga binanstressa, ngenda nikandagira mvuga se ni abantu banzi ko abantu bari bazi ko nashatse. Nanjye ngiye Niyo mpamvu kubivamo. rero buriya ubuzima bw'uriya mugabo bwararangiye, fata indi chapter nshyashya, sibyo? Hanyuma se ngo ugiye kuza kukureba ngo ninde? Ni umutipe duha tumaze iminsi nyine tumenyanye, ariko nyine ntabwo mukunda cyane. Amafaranga. Amafaranga, chéri wanjye. Mvuramaho. Reka nyine wowe. Ese ukuntu ujya wiririshwa ngo nta mafaranga ufite, kumbi Urabizi, wirirwa uyoragura afite. uzana abagabo hano. Ca. Wahinze. Allô, allô? Sweetheart, Oui, chaud. Ça va? Ça va. Umeze fresh? Meze fresh, meze gute? Umeze fresh, nanjye ntarire. Reka miss you. I miss you more. Ahubwo se nyine ugeze hehe, watinze? Avuga ngo akazi kari kamfashe, ariko bisa nkaho ngasoje. That's why nkuhamagaye, nagira ngo ndangire. Banambwiye ko wimutse, rero nagira ngo undangire fresh ntaza kuyabagurika. N'ubundi aho nimutse, umperuka, uheruka narahavuye, ariko n'ubundi ni hahandi iruhande rwo mu rugo, ntabwo nagiye kure. Hari umushuti wanjye dusigaye tubana, niho nibera, ni iruhande rwa hahandi. Imodoka irahagera? Yego, irahagera. Okay, maybe nko muri 20 minutes ndaba mpageze. Ubwo ningera ahandi wabaga ndongera nkuvugishe, ndangire neza. Bambwira ngo umuhanda mwiza. Umuhanda mwiza, chéri. Thank you. Wabyumvise? Umvaga afite amafaranga afatika, ariko Amafaranga ndabona ahubwo njyewe akazi ngiye Arameneka. kuzakareka nkayoboka umwuga. Cyabura ubwenge w'ibintu wize. Ariko sinareka kariya kazi sha. Ruriya rugabo rwaneye n'umwaku, warabibonye? Ariko ubona ukuntu umuntu abayeho yisanzuye, ameze neza. Gusa nyine ubu ndi free, mfite amahoro, umva ndatuje. Niyo mpamvu rero Ikintu cyose nshaka deal zose nagikora. zigiye kuzajya zibera hehe? Muri iyi nzu. Noneho amafaranga tukayagabana, tukamenya ati twakoze Umva, ariko agasitoke. nanjye ngiye gushaka aba bafite gutya Cyane. cyangwa umeze ku Ego badiaspora. ko akira njye bameze uko. Ufite isheni yabo. Warabarunze. Naratondetse ahubwo nyine. Wajuje wabo. Abashaye i Kigali ariko uzi Imwe muzi kuyibamo. Kigali, njye mba ndaho n'amangamanzi. Reka, nta stress zo gushaka. Ah, ubwo rero mbaho umwanya mbe nigendeye, sinshaka Icyo reka, uzi ko washyushye kundusha, reka banze aze Nyine kureba. umushyitsi Reka wawe, nyine mbese aze, wagira ngo unamurebe. ansange. Reka zo ariko umurebe, afite amafaranga do. Mbese nyine ko ari wowe uje kuri deal yawe. Aje kuri deal yanjye, ariko nawe uri mushiki wanjye. Ntabwo Kandi namubwiye tuziranye. yuko mba na mushiki wanjye. Reka aze yigo, ntise ntabwo tuvuganye wumva. Reka aze nawe nyine umurebe, umusuhuze. Ageze hafi y'aho wabaga, ubwo se yari hirya? Ni hahandi nyine, hariya hirya. Ubwo We ni hariya yari azi, ariko nyine reka aze. Mana we, mva ni washyushye. Ndagaragara gute nkureke kugira abadiaspora? Chéri, ni karibu. Merci. Wow, chérie. Welcome. Meze ute? Meze neza, meze wowe? Nanjye meze sawa, ntari. Nari ngukumbuye. Nanjye nari ngukumbuye. Urasa neza. Merci. Ni karibu. Shopi. Wamubonye inshuti yanjye? Uyu ni umwe wambwiye musigaye mubana. Yego, ni inshuti yanjye. Umukobwa. Ça va? Hi, hi. I'm good. Nari sawa. Oh. Turabana mu nshuti yanjye. Se si wamubwiye sanze? Iyi naramukubwiye, nakubwiye ko nyine ari inshuti N'uyu nguyu yanjye. wambwiraga. Wow. Hello, welcome. Ya, nishimiye kubamenya kandi asante sana kumpa ikaze. Karibu ngahicara. Umeze ute se? Meze neza, ndaho ndashima. Gusa nari ngukumbuye. Nanjye nari ngukumbuye cyane. Gusa urasa neza. Wabareka tukaganira. Wabaye uretse wowe, wabaye uretse tukaganira. Reka mbe ndi hanze mbe mfata akayaga, nta kibazo. Wahise Nunyemera ugenda. ndabamara umbwire. Nta kibazo. Take your time. Enjoy it. Wisange. Ya, chérie, Karame. urasa neza kweli kweli. Nawe urasa neza cyane. Hari ikintu mise numva nifuza. Baby, none se reba wifashe. Chérie, ntabwo ari ukwifata se wowe. Ariko nuko naje ahantu ntamenyereye. Oya, Yaba ntabwo ari ariyo hahandi mba mpamvu. nisanzuye, dore Ntabwo ariyo mpamvu. Chérie, nyine nari nkukumbuye, ariko nyine warumbwiye ngo tugende, ariko nawe urabyumva nyine, icya mbere ni amafaranga. Ndabyumva kandi ndabizi ko mba ngomba kubikora kuko nicyo kiba cyanzanye, kandi ni inshingano zanjye kwicara mbizi neza ko umeze neza. So ngiye kuguha ikarita, urayimarana icyumweru cyose. Ndumva cash ziriho zizagukemurira utubazo waba ufite muri iyi minsi twose. Wow. Chérie, urakoze. Nta mpamvu yo kunshimira, ibi ngibi biba ari inshingano zanjye. Nese nari ngukumbuye cyane, nayo ndumva byandenze. Ntabwo wandusha rwose, ariko Gusa nyine nari mukumbuye, uyu munsi ndabizi neza yuko nyine bigende ntabwo neza. wandusha, urukumbuzi nari mfite ni rwinshi. Gusa ubwo naje turi butandukane rushize uko biri kose, ndakwizeye. Mbere ikindi kintu cyose ukeneye nikongere. Ibindi byose nyine ni ahabugenewe, hanze gufungurire. Se nyine ari hafi ra? Shopi! Shopine! Oui. Yes, Tony. Ngwino nkubwire. Okay. Reka nze. Yes, Tony. Ngwino nkubwire. Yego ko. Ubigenza bite se kandi wowe? Hari icyo utabona se wowe? Yego. Washize kumbwira iki se? Iki? Iki? Umva, hari ikintu nshaka ko dupanga. Iki se kandi? Ubundi se ntabwo wari wishwe n'irungu we? Shabyo nandi bowe, gusa nari ndi gupanga akazi nyine, subize mu Nawe mu kazi gupanga mu kazansaza. kazi kawe mu gitondo, nimugoroba ni akazi. Shaka agiye kuzansaza pe. Umva nkubwire rero ikintu ngiye kukubwira. Uriya mutipe se wamubonye? Show ya my card. Urabyumva ute? Shaka warahiriwe pe. Ahubwo umva nkubwire ikintu nshaka ko dukora, sibyo? Urabona nyine dukeneye amafaranga. Ubundi nta kuntu waza tukamufatanya turi babiri? Yego. Jesus. Nawe ndabizi ntabwo wabyanga. Ndabishobora umuntu tudakundana. Ndabishobora. Mbese njye hari ubwo dukundana? Nanjye ntabwo dukundana. Nzi ko mukundana. Reka sinakubwiye yuko nyine dusanzwe tuziranye, ariko nyine bitari ibya danger. Ntabwo ariko twumva. Ntabwo ariko twumva ari mu cyumba. Nyine nanjye aranyishyura. Ariko kumana yanjye amafaranga ntabwo ari ikibazo. Ni amafaranga arayafite, ahubwo nyine ngwino tugende nyine ubabaze. Gusa uko wabaye umunyamwuga. Ego, ngwino nawe ndakuzi chérie. Kanze ngerageze, ndabishobora. Uyu urabishobora, ngwino. Mbese ubundi Tubanze twumvikane. Ndishyurwa angahe? Ubuse ni njyewe ugiye kuguhemba? Ndahenze. Ntabwo ari njye ugiye, ubwo se ubu ushatse kuvuga ko nciriritse? Sinzi ubu ufaranga uba wapatanye, njye ndahenze. Ese nkwereke card nuko nyisize mu cyumba? Nyine mbwira angiye aramangaye ufite card, njye nyine ndabona. Wenda nawe araguha iyawe, ntawamenya. Tugende tuba turabyumvikana. Njye ntabwo nampa, yego. Shangwino. Utarabara ibi. Ugabanya ubuturi. Yego. Umva, reka. Dusoze umuntu twari turi kuvugana, muvugishe, ndaje. Waje koko, iminota iri gutinda. Nyakwashyushye. Ngwino tugende. Umva kabisa. Igikobwa. Karame. Mwanyuzwe? Cyane. Ibintu byari sawa. Ubuse waba ufite Ariko none waba ufite aka kantu kaba Icyo utanyuzwe? kinsizemo imvune, ariko ni sawa cyane. Niko, Karame. nabikunze Cyangwa nuko ndi cyane. mushyashya kuri wowe. Nabikunze cyane Birashoboka ko rwose. ariyo mpamvu sha. Nzagaruka vuba. Yego. Nta kibazo. Niko. Ariko wishyura neza cyakoze. Muri beza vraiment, niko. Thank you. Wari uzi ko uri cyiza. Thank you. Igisheri. Karame. Muri cyiza vraiment. Urakoze cyane. Nkora uyu munsi kabisa. Umva chéri, mwese Urabona se nyine tukenjoyinga, mwese twangira rwose tukenjoyinga. nawe atari sawa. Ya, ni sawa cyane. Ubu igikurikiyeho tugiye Ndakuzi kubyenjoyinga. nta kosa ugira. Tubyenjoyinge cyangwa tujye out? Nta kosa ugira, Tujye out ubuziranye cyangwa n'abana twenjoyinge beza. hano? Oya, tugume. Na hano ariko haba ari sawa. Sibyo? Ya, haba ari sawa. Akawini karahari cyangwa dutuma kandi? Hano hari utwo. Ahubwo nari nibagiye kubabwira, hari wine nari nazanye, nuko nayibagiriye mu modoka. Ntiwumva. Reka nsimbuke nyizane, nsange ewana. Ntutinde, ntutinde, utubwiriza, ntutinde. Ndaje mbafashe. Umva, ntudutindire pe, kuko dore dushyize tugira icyaka. Twa tundi twari turi kunywa, ntiwumva se? Umva cyakoze, thank you. Urabona ntazi ubwenge se? Yego. Naho we nabikubwiraga ukiraza i Nyanza. Umva chéri, ndi mukuru. Uramenyereye pe. Njyewe nabaye umuntu mukuru. Cyakoze aya mafaranga niyo mafaranga nzajya nezerewe naruhiye. Ngaho nyine nshimira ese, kuba utanshimira kandi ari njye nyine wumva wabikoze. Thank you nyine. Nese urabona utari warayobye wowe? Uyu muntu tugomba kuzayamukuramo yose. Kararyoshye, tuba tukenjoyinga. Umusore, ukuntu wakumva indirimbo tukibyinira, Okay. ko aricyo cyonyine gisigaye, ibindi byose byakemuka. Sha, nanjye nshaka kubyina, umva. Wagira nkaho Sikadogo akinguriye umuntu hano. Nawe wagira ntabwo ashobotse. Mwiriwe. Inshuti zawe byawe. Mwiriwe neza. Uyu mwana. What happened? Muretse, mube muretse, vayo, vayo hano bakurebe, ndebera. Mwiriwe. Nuko rwose. Mumeze mute se? Umva, igira iri kunuka, igira iri kunuka. Mumeze mute se? Ubuse nkawe ninde ukunjije aha hantu, chéri? Mumeze Chéri, mute se? Wadusohoye Chéri. uno mwanda. Uyu muntu ninde ko nta Mumeze mute? Dusohoye uno mwanda. Tony, Ni umuzamu wanjye. Amakuru. Gira hirya, vugira hirya. Undi kadogo kuki amafunguro kandi twavuze nazo njya kufungura? Shopi, Uyu ni umuzamu wanyu. Shopi, Akora iki hano? Tony. Kari Ntabwo kwicira ibirori. Watubara ukamusohora. Ntabwo Ashinzwe unyibuka. iki hano? Watubara Kwicira ibirori. ukamusohora. Ntabwo unyibuka. Wamudusohora, waretse ko twegera kuri kutunukira uko twanduza, ntabwo ubona ukuntu dusa. Chéri, Umva sina. Umva nkubwire, nawe utamenye, nawe utamenye. Aha ni iwanjye, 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 aha ni iwanjye. Utamenyera. Iwawe se hehe? Iki, Hano se ni iwawe iki, hehe? iki. Kuva ryari? Ziba. Ahubwo uyu ninde saba? Tony, uyu ninde? Sophie, uyu ninde? Hagarara, hagarara aho ngaho. Uyu ninde? Tuvugane uri muri metero nka Uyu zingana. ninde se? Ibishyari ubona nicyo wemera kuba. Ari Gata. Ari Chéri gutinyuka, wacu. ari gutinyuka akankora. Yavugira ari. Ntagutunga intoki Urimo se. aratinyuka. Turi kumwe n'abagore banjye wowe. Abagore bawe bangahe? Bande? Tony, Sophie, uramuzi wowe? Dusohorere, dusohorere chéri, dusohorere kino kintu. Waranyibagiwe. Dusohore no mwanda. Reka tubanze Ari tuganire. Waranyibagiwe. Muze tuganire, muze Yo tuganire. yarudusohora. Shopi, Waretse. Uri kunuka. Shopi, We Kado, Amagara, ariko uri no kunukira wowe. Genda. No mu Shopi, kanwa ntabwo unyumva. Tony, nawe ntabwo unyumva. Attention. Hagarara hariya, hagarara hariya, tuvugane. Attention. Uhagaze hariya. Reka Hagarara, tugukorere inama, guma. guma hariya. Uyu muntu mumubaze icyo ashaka tuvira. Tugora wayini. Uragwa. Hano. Sundajya no kwinywa nayo nanywa rwose. Cyangwa se uwayikimenaho. Aze shofe. Bakidobya ntibabura wa. Ndi wowe. Bakidobya ntibabura. Nduturutse. Ariko Nk'uyu nguyu ateye ava. Umva chéri, mudusohorere tubabaye. Uyu muntu ateye ava he? Tony. Shopi. Kiki. Shopi, basi mwanteze amatwi basi. Igira hino. Tony, Wicyumva. Tony. Wicyumva, wicyumva. Tony. Ngwino ariko wowe we Babwire wowe. Vuga. Oya, wowe utahora, wowe Nawe utamenyera. nawe Wowe utamenyera. nawe utumenyera hano ino nzu ni iyanjye. Inzu urayishyura. Ibintu byanjye nawe byararangiye ratashe chéri, reka Iyi nzu ngusobanure. wowe urayishyura. Wumvise ko yanavuze ibintu Ibyanjye nabyo ntabwo bigihari nyine, nabihari. Shopi. Nabihari. Iyi nzu uzi imyaka nayibayemo wowe. Urabazi. Wowe Vuga icyo ushaka. Wowe abagore muri kumwe urabazi? Abahe Basi bagore? urabazi? N'abawe. Ntabanjye nyine. Tukwishyura ngaho. Wiba Sobanura. ryawe. Chéri, tumwishyure. We n'abawe. Chéri, tumwishyure, chéri, tumwishyure. Ushaka angahe tu? Chéri, tumwishyure agende. Ndababwiye ko njya kureba amafaranga. Twishyure. Ushaka angahe? Tuvira. Kadogo. Ibi ngibi njye nta. Kadogo niwe uduteje inombwa. Reka shira, atakwanduza, reka chéri. Ariko shopi, Shureka. mbabwire. Ushaka angahe tuvire? Ubwoba se bw'iki? Uriya n'umugabo wawe. Cyabaye poubelle. Shopi. Umva nkubwire, petit frère, ndabona Relax, relax. Oya, mu myaka mubabarire, ntabwo ni umugabo wa shopi. Mu myaka ntabwo umugabo wa shopi. Umugabo wa shopping. Sorry, ntabwo nari nabikubwiye. Relax, reka Myaka tuvugane. ntabwo Burya Ceceka nyine. Shopi, Ceceka nyine. tuvugane. Ceceka nyine, tuvugane, wisakuza. Aha ni iwanjye, aha ni ahantu nabaye nakuriye. Umva, Abagore bose bari n'abagore banjye no kwemeza. Vuga ikikugenza, nta Nk'umuntu kibazo. w'umugabo, urabona umugabo mugenzi wawe ukamushwishwiriza nkaho Ase Ikibazo uje wacecetse, nabi. wagabanyije amagambo, ubundi wowe Ikibazo uje nkavuga. nabi. Ase waretse nkabanza nkavugana na Abantu bari kwibyinira, wowe ukaza ubakomangaho. Wivuga cyane. Uyu mwanda uje ubundi uvuye induba. Ihangane, uyu ni umugabo wawe. Ati ariko umugabo wanjye we. Shopi, ni umugabo wawe, ni uratekereza umugabo wawe. Gusa aracyari umugabo Ibyabaye wanjye. byose ni umugabo wawe. Njye nta mugabo Ihangane, ushaka, mbabarira. muganire. Aze mwakumvise icyo mbabwira. Nawe ceceka, nta jambo Rata ufite. tubwire. Reka tumureka tubwire. Oya, naceceka hano mu Oya, rugo rwanjye njye ndavuga. Muha akanya twumve. Tubwire. Tubwire ikikugenza, nta kibazo. We ntacyo mfite cyo kugusobanurira, ndashaka kuvugana n'uyu. Uvuga None utankoraho. nsanza. Yego. Mbese uravuka njye uba nje kureba. Uzi uwo ari we, uzi uwo ari we. Nanjye ndahari. Ntumusuzugure, nakubwiye ngo hano ntabwo wemerewe no kuvuga wowe. Nyamara ni Ugize Imana tuguhaye ijambo, nawe ziba cyangwa musohokane, mbasohorane Ariko afite mwese. impamvu akubwira ngo ntunsuzugure. Ndabasohorana none nagusuzugura wowe uri igiki kuri njye? Vugishwa ibikugenza vuba, uve hano. Rata vuba. Tumuka uve hano, akari kunuka, inzu yose yuzuye ubuzizi n'amasazi. Vuga vuba. Njyewe nta kindi kinzanye hano, Tony. Karame. Ibintu byose byabaye urabizi. Tani. Njyewe nari nje gusaba imbabazi Shopi. Kana ko ni agahwere kubwe katega amatwi. Nyamara se Nsaba imbabazi nde? Mwumve pe. Njyewe nari nje kumusaba imbabazi. Nubwo unyitaza, Unyegera. ariko hari iminsi wanyegeraga ngira Unyegera. ngo nawe urayibuka. Unyegera ndamaze utananyibera kandi. Ibintu byose Chéri yawe byabaye. irihe? Nyuma y'igihe uragiye, uromonganye, ubaye imbobo, sinzi niba urara munsi y'amateme y'ibiki, urara mu bihuru, urara muri poubelle, urara induba. Nyine nyumva nkubwire. Uraje uri kunuka. Ase wanyumvishe? Shopi, mubabarira umwumve. Mbabarira. Wanyumvishe? Njye burya wa munsi nkiva hano ubuzima bwarangoye cyane. Yo. Ngenda ndakubitwa. Ku gice ubundi uri igiki wowe? Nyaaa. Inshuro naraye mu nzu ni gake pe, ubundi niberaga Wowe ku muhanda. ntunyihishemo. Urumva rata mukuru wanjye. Mukuru wawe se we hano? Wowe vugishwa ibyo uvugishwa vuba. Uyu yari umugore wanjye. Kagorama Dukora amaguru. ikosa Njyewe ntiwajya no mu kuvuga ngo nari buryo. umugore, ntiwajya no kuvuga nari umugore wawe nziba. Ngenda umugore wawe wanaye utambona, wirirwa ujya mu mahabara utambona. Vuga Ikosa vuba ubwo nakoze busa rata, usohoke. Naje kwisanga uyu Ese uri kubwira nde hano? Uri kubwira nde? Twaryamanye. Uri kubwira nde? Unahita nyiruka. Esanze mwaryamanye, byarakugwiririye. Nuko byakugendekeye. Byarangwiririye. Njyewe kuva nagenda naragiye nitekerezaho, mbona ukuntu ubuzima hano hanze bumeze, ibintu binera. Numva birakwiye ko nagaruka ngusaba imbabazi kandi numbabarira. Tone, nawe ndahita nsiba nimero yawe, ni ukuri ntabwo bizongera. Ubundi se wamwigezaho iki? Yabona yakwishyuye. Mubabarire ni ukuri. Ko ibigeragezo. Wenda. Ceceka aho nawe, nta kintu wemeye kuvuga hano. Urugo ni Shope, urwande. wambabariye please. Ibigeragezo mana biragwira. Shope. Uretse kumfata. Shope, Uretse please. kumfata, ntabwo uremererwa kumfata. Basi Uretse. wakibutse ibihe byiza twagira. Nakubwiye ngo uretse kumfata, kandi iyo nkubwiye ujye unyumva. Wenda Shope, nanjye nyine mbere yo gusaba imbabazi nk'uko nawe zigusabye, ariko ushatse wamwumvana umugabo wawe mukongera mukabana nyine, ukamubabarira nk'uko nanjye wambabariye. Ko nawe uri igihwinini, uri ikirofa. Oya pe, nta kibazo, nushaka unuka ariko umubabarire. Ni umugabo wawe kandi mwarakundanaga, uzi ko mwabanaga mukundana. Ariko njyewe umutima uncira urubanza. Basi niyo wambabarira ibyo kubana twatubiretse, ariko nkaba nzi ko anytime naza kukureba. Undebaho iki ngo umaze iki? Nkanagusura reka. Please. Tony, nkore iki? Ndakwinginze mubabarire, mwumve kuba atinyutse akaza akagusaba imbabazi, kandi nawe urareba ukuntu ameze. Shope, Mubabarire, nzisubiraho ihangane. pe. Reba Isi ibishati yambaye, yaranyigishije. reba ibibodaboda yambaye, ibipantaro yambaye. Isi Mubabarire yaranyigishije. ni ukuri, nawe yarize. Wansaba imbabazi Grandpa. Wambabariye koko. Wambabariye. Nimaze gutuza, nimaze kwiya akuze. Please. Mbabarira. Ntabwo bizongera please. Mbabarira, ntabwo bizongera. Chopine. Ntabwo nzongera kuguca inyuma. Bituma umugabo apfukama. Please. Please. Umva, ntiwakumva ukuntu binkomereye. Bituma umugabo apfukama. Ikibazo mwahuye nacyo ndacyumva, kandi ni ikibazo mwaganiraho. Please. Kandi mukongera mugahuza, sibyo? Ntiwakumva ukuntu binkomereye pe. Nanjye nubwo ndi umusore ntarubaka, ariko nabagira inama kandi yabafasha nk'abantu bigeze kubana. Ndabeshya Grafre? Nguteze amatwi. Wavuze ko uyu yahoze ari umugore wa Chopin, nibyo? Kandi ikintu mwapfuye kirumvikana, ndetse n'undi muntu wese wacyumva yabyumva cyane. Ndetse uyu mugabo yarahemutse cyane. Narahemutse pe. Warahemutse pe. Ariko nanjye ndabyicuza bro. Gusa kwicuza ni intambwe nziza bateye. Chopin akubera imfura, akubabarire. Chopin, ntabwo bizongera. I promise. Umva, amabi yawe warayaretse. No, ubu se urabona uko nsa gutyo, ubu ninde mugore wanyemera uretse wowe basi twaba. Nawe wa mugabo we. Ndetse ni ukukwemera ko kwabaye gutya. Nizere ko utaje gusaba Oya, imico imbabazi. byose Kubera ukuntu narabiretse usigaye ibintu byose, imico n'imyitwarire mibi yose narayiretse. Amatiku ntabwo yaba ari sawa, ahubwo ngewe icyo nabisabira. Birankomereye pe, birankomereye. Ntago mwahita mubyakira mu bwonko, kuko ni ibintu bikomeye byababayeho. Ariko munyemereye mwakongera mukubaka umubano wanyu. Ni ukuri, nibyo pe. Kandi nicyo Basi cyabafasha. wamfashije. Chopine, ni ukuri nanjye nari nakwishimiye pe, ariko kubaka nicyo cy'ingenzi. Icyo nakwifuriza, unyemereye wahereza ikiganza uwo mwigeze kubakana. Ahubwo bahoberane. Ni ukuri muhoberanye byaba ari sawa cyane, ni ukuri pe. Umva, ndakubabariye, ariko ntuzongere kumbabaza. Thank you, thank you. Wow. Ibintu ni byiza. Baretse kukarambika. Chopine, wongere umufate neza, umubabarire, kandi azongera ase neza nk'uko yahoze asa. It's okay, ahubwo jya gukora dushe. Namubabariye, ntacyo, ndakubabariye. Thank you. Ntabwo bizongera. Ntuzongere kumbabaza. Grand frère. Iyo ugiye gukora Yes, dushe. yes. Merci cyane. Ni ukuri rwose, kandi muzarwubake rukomere. Urakoze cyane. Muzirinde amakosa ameze nk'ayo Ndabona mwakoze. N'ubu ndongeye ndabona usa mbaye n'ufite umugore. n'amafaranga, uzaduhe no ku mafaranga. Oya, nabaremera. Tony, bakire merci. tubasore abana beza. Yego nyine, ubwo wisubiyeho. Ntabwo Merci. nzongera gukumbura. Oya, nta kibazo. Byararangiye. Ubu turi abaturanyi beza nabagana, ariko nyine ubwo Sure. nsengere. Thank you. Naho ubundi Rafre. Reka. Cara hano. Egera umufasha wawe. Ariko uzajya no mu rugo gusaba imbabazi, umva. Umva umbwire so. Wisubireho Ni ukuri. pe. Nzajyayo pe. Sawa. Nzajyayo njye kwirega, babanze bankubite ikiboko. Hanyuma se Chopine, ko mwambwiye ko mwari musigaye mubana? Twabana, yanambaniye neza. Murabana mu nzu muri abagore babiri, wa mugabo uzabishobora? Oya, njye ndaza Oya, guhita ngenda ngenda gumana ngiye shopping. guhita nimuka, sibyo shopping? Ndaza Sibyo guhita shopping. ngenda nyine. Mwabanaga na Tony? Twabanaga, ariko njye ndaza guhita N'uyu ngenda. yahabaga? Oya, Njye yari ndi umushyitsi. umushyitsi, ndi inshuti zabo bombi. Maybe ko nawe tuzaba inshuti. Ni ukuri nakwishimiye, boss. Ahubwo se Tony, Karame. iyi minsi ndi njyenyine, aho kugira ngo ujye kuruha ushaka aho kuba n'ibiki, ntiwaza tukaba turi kumwe? Wenda ko natwe wenda byazarangira duteye ikirenge mu cy'aba bavandimwe. Sha nyine urakoze, kubera ko shopping ngende. Usanga aricyo gihe cyawe. Kubera ko wenda nyine byaba ari byiza ku buryo nyine nanjye ibi nahita mbireka, sibyo shopping? Nyine nanjye nkagenda nkaba nkashaka, si ubwo nzabishobora. Merci. Umanza gukomeza ngo ube hafi, tujye tugirana Nyine n'inama. muzadusure, sibyo? Tony, urabyemera? Ntabwo nakareka kubyemera. Wow. Haguruka umpobere. Wow. Haguruka umpobere, vraiment. Umva, mwakoze cyane, murakoze. Njye ndumva nyine birangiye neza. Sha, thank you. Nyine namwe Tubaherekeze. wakoze Chéri, kumva tugende hafi. wakore douche, nta kibazo, ngenda baherekeza, sibyo? Jean Pierre, wowe genda. Gusa Jeffrey, utubihirije inzoga. Tuzamuca amande, tuzamuca amande. Tuzazisubukura. Sawa rero, ubwo usigare neza, kandi wakoze, wabaye umugabo. Murakoze cyane, Tony. Muzadusure vuba kandi natwe Naduherekeza. tuzagaruka. Nese chéri, ibintu byawe uzagaruka kubitora? Uzabinyohereza chéri, uzaza kubimfatira, sibyo? Cyangwa mwaza no Uzaza. kubifata, nta kibazo, muri isanga nta Yego. kibazo. Chéri, genda ukore douche, ntacyo kanze. Reka bamperekeze, ubwo uzamperekeza ubutaha nawe. Imyenda wambaye, ndaje. Yego. Yego, Utagwa. yego. Chéri.